rukundo cye ngukunda nirwo rwa nyuma mfite ndaruguhaye rwose sinkoshidikanyaho kuko nakutagira nukurora inshuti yanjye ntemereye ko nzagukunda haba mu byiza cyangwa mu bibi urigana mugihe twese dutangiye twaruhutse reka ndetse kuruka no kwigira gutya wenda njye nawe nari ndi muri gahunda zo kuruhuka ibyo ukoze byose bifite aho bihuriye n'ikiganiro bihuriye se kugeza ubu bikoze tugiye gutangira ni uko byiza iyo utangiye umeze neza ngiye meze nabi ubundi si urutima rwawe rubi nubwo wakirutse inshuro igihumbi nubwo wakirutse mu kiganiro akaba ari ikintu ukora gusa ugera mutima mubi ngira ndebera nk'ukuntu uba urebye uwo muntu ukunyuze iruhande ni uko nanze kunyeganyega kugira ngo itanyeganyega kiba nzanye mbabwira abanze bagucokoze ari uko twatangiye ikiganiro none ubwo turuhuke twaruhutse cyaturuhuka buriya ntabwo ari ukuruhuka kugira ngo ntabwo ari ukuruhuka meditasiyo ni ukwiruhutsa ni ukuvuga ngo uri kubyikoresha hari ijambo mico yavuze ngo ariko ngo kubera iki ngo bavuga ngo byenda gusetsa ngo biba byenda gusetsa hanyuma bigahita bireka azamumwe ngo kubera icyo byitaye ubundi ijambo byenda gusetsa byaturutse kuko icyo batabyise birasetsa kujya muri birasetsa bakabyita ngo tujye muri byenda gusetsa cyangwa birasekeje niyo mpamvu nta naho njya ibintu ugenda utabyizeye neza kuri buseke waba ujyayo bicaye yagira ukuntu avuga utugambo nyine turi mu bwenge ukuntu ariko ukabona nta bwenge yashyizemo ariko ukabona buri mu bwenge sibyo ati ako se wamugana byenda gusetsa ariko niba hari umuntu uzahana iryo jambo ryavuye aze kutwandikira muri comment atubwire ijambo byenda gusetsa ryavuye kuki kuko ubundi amagambo agira ukuntu amagambo y'ikinyarwanda aba afite kenshi usanga nyine ari nk'amatirano cyangwa se uzarebe nk'amakaritsiye uzi ko amakaritsiye menshi yo mu Rwanda aba yaritiriwe nk'ikintu runaka kibaho hantu cyane tuvuge ngo nk'ahantu bita ngo mu Gatare bataragavuga oya mu Gatare habaga ibitaka by'urutare itaka ry'urutare nyine uzanahagiye nujyayo uzarebe ninjya nzareba nyine haba ibitaka bikomeye cyane ngo kivugiza rero numvishe ngo byaturutse hejuru nari ngo kivugiza byaturutse hejuru muri jenoside baravugirizaga sinzi ukuntu nabyumvishije mu mafirimbi sinzi ahantu bihuriye n'amafirimbi nyine byo kuvugiriza hanyuma ngo sura nka karembure byaturutse karembure bakundaga kurembuza abantu cyane uko ndetse ari ku musozi karembure yari ari ku musozi birashoboka ushobora gusanga ariko ari ku musozi barahagararaga akakurya karembuza nanditse nko mu Rugarama mu Kigarama ko hari ahantu henshi hitwa gutya garama subize habamo mu Kigarama mu Rugarama mu Kagarama mu Bigarama mu Rugarama aho hose uvuze abantu bose baho baryamaga bagaramijwe n'iki bari kuri hejuru bari hose iki ariko ntukajya uvuga ubusa no kuvuga ubusa ufite kirida mu kanwa hanyuma wakubise agati mu ryinyo nateye agati mu ryinyo ndetse gutera agati mu ryinyo ni iki ni ukwicecekera ko ndabizi ko ibintu ugiye kuvuga nta jambo ndi bubigiremo utazi gutera agati mu ryinyo okay ngagateruremo bagateruyemo mu Kigarama ngo baryamaga bagaramye ntabwo ubwo wari wacecetse natera agati mu ryinyo nicecetse ibyo kugarama rya bivuye he niho bivuze cyane ngewe
dusigaye tuma buri gihe ntangira nibagiye gusuhuza abantu. Hey guys, mumeze gute? Mbahaye ikaze ku muryango mugari wa Nollywood House. Imana ikomeze kuduhana umugisha, nari mbakumbuye cyane, ndabakunda cyane, nkomeje gushimira abantu bakomeje kutugaragariza urukundo, badufollowinga, nyine bakurikirana updates za buri munsi. Ndabashimiye cyane, ndashimira abantu bamaze gukora subscribe. Abantu bamaze gukora subscribe, Imana bamugisha. Namwe mutarayikora rero, ndabashishikariza gukora subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byose dukora utarinze kujya gusacinga, kuko hari n'abantu benshi batazi izina Nollywood cyangwa se kubera ko n'ukuntu ryanditse hari abantu bashobora kuryandika nabi bakabanza N, urumva, kandi kuri iri zina ryacu habanza K, N n'ibindi bigakurikira, urumva. Ndibaza ko abantu badukurikira nkaho bitanahagije gukora sub gusa banakandi kukazogera akazogera gakunda ushobora vuga nta kuntu waba udafite ahantu urira n'inzogera wowe urumva. Nuko bakore subscribe, bakanda akazogera, comment, like and share, cyo dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi. Nyine turabakunda cyane. Ariko ikindi kibazo ujye uvuga ko ukunda abantu bo kuri Nollywood, ariko ibintu bagusaba ntabwo ujye bibakorera. Ni ibiki bansabye? Siko wateranya? Twagusabye kudatangira ikiganiro uvuga hey guys ariko waratunaniye. Ni wowe ubivuga, ni wowe. Njye mvuga hey guys? Oya, ni wowe wabivuze. Oya, n'abandi bajya babisaba. Ndabona byanditse. Kandi ndaza kuza kumukwereka. Hajya natangiye naravuze salut les amis, sibyo? Ko kantu ndaza kubaza mwarimu wanyigishije, twamwitaga madame, yigishaga igifaransa. Madame turamusuhuza, twigishaga igifaransa, turakumenyesha ko bimwe tukibyibuka, ibindi ntabwo tuzano byanyuze. Manza amaze kubyara narabisize mu rugwererero, ariko hari ibyo nyibuka. Ndaza kumubwira nshakira akantu k'agasuhuzanyo keza, sibyo ko mu gifaransa. Ko impamvu mbikubwiye, kari hey guys ntabwo ari byo umuntu ufunze shinyo pe. Watera agati mu ryinyo cyangwa wagahanduyemo aho gatongera ugateremo ukabyara ubwo si byashinye bihuriye. Umuntu ufunze shinyo ntabwo atangira avuga hey guys. Rubenuze gutuma ngo tukubuye ushobora gusanga aratazi ko no gutukana nabishobora. Uzi ko nabyubaha ko nafunze shinyo? Ntabwo wabyibukaga? Niyo mpamvu wari utangiye uvuga hey guys. Ndaza kubwira madame ashakira agasuhuzanyo keza. Madame ubwo ni madame maîtresse, sibyo? Madame yaratubwiye namaje se ko iki bakwita madame nyine bakwita maîtresse. Ngo maîtresse niba ngo biraciriritse. Nyine ni igifaransa gike. Maîtresse ni by'abantu batarabyara. Madame nibyo bita umuntu wamaje kuba umumama. Ako banza ariko waterera agati mu ryinyo kazogahandura. Ushobora ari ikibazo ufite. Ukabyara ukomeza ugaterera. Uri kubyibagirwa. Kuri kuvuga amafuti. No, uzi ikintu kinangaje se? Ni ukuntu ejo nagiye gushira ifoto kuri thumbnail. Kuri thumbnail nyine abantu batazi, nyine ni ifoto iyo kijya kuri channel, ifoto nyine tubona ku kiganiro. Niyo bita thumbnail. Kuyibona byagoranye. Kubona thumbnail ntari guseka. Sibyo? Byagoranye. Ariko ntabwo nzi impamvu pe, sinzi n'indwara ndwaye nkunda guseka cyane. Cyane iyo uri kumbona imbere yawe. Umuntu se urasekeje. Iyo n'umunsi ntabwo ifoto urakaye turi buze kuyibona. Urumva ndashaka kuzihangana ngakora ikiganiro ntarimo guseka. Kikarangira udasetse. Kikarangira nasetse. Ubu zantegere. Ejo. Muri kiganiro kirangire nasetse. Nitujya gutangira tuzavuga ngo iki kiganiro kiratangira kirangire nta guseka kugaragaye. Nuseka bizaba birangiye. Ubu rero uyu munsi nje kwiganirira n'abakobwa n'abagore. Abagabo mushaka ahantu mujye kwihisha. Ejo namwe nzakora ikiganiro kibareba gutya.
sibyo nje kwiganirira n'igitsina gore umukobwa umugore witegura gushaka umugore uwabayeho umugore umukecuru ibintu nk'ibyo ngibyo abo ngabo ni bantu ushaka tuganira muri aka kanya nkaba mbona umuntu waroteye agati mu ryinyo yagahanduyemo ibintu ari buze kudukora ni amabara oya abagabo tugiye gutera agati mu ryinyo ko si ibyacu oya ariko ntabwo nshaka ko ugateramo ariko ikibazo uri kuvuga ubusa ni uko wakabanjemo iyo uri ugashyiramo mbere ndashaka ko ibintu ngiye kuvuga nawe byanga wenda basanga hari ikintu bizi sibyo hari ikintu biziho kuko abagore tugiye kuvuga abagabo tugiye kwa stalking kandi nawe abagabo nyine hari ibintu muba mwiyiziho tu sibyo cyangwa muzi mukunda ikintu tugiye kuganira rero muri aka kanya turagira ikiganiro kitari kirekire cyane kigufi bishoboka ni experience maze kugira mu gihe maze nshatse ndetse no mu gihe no mu nshuti nagize nyine zagiye zishaka mu biganiro byinshi nagiye ndeba mu bintu byinshi nagiye nsoma nsanga icyo kintu ibyo bintu tubihuriyeho ibyo bintu nyine bihurizwaho n'abantu benshi icyiza cy'ibyo bintu ngiye kuvuga ni uko ubikoze byagufasha mu buzima ariko ubikoze byagufasha hari umuti umuntu anywa sibyo ukaba ngira ngo cyane cyane imiti za amoxicilline n'ibiki ikaba yagukiza uyinyweye urwaye ikaba yagukiza ariko uyinyweye utarwaye ikaba ntacyo yagutwara birumvikana ikintu nshaka kuvuga turi kugendana cyane ni ukuvuga ngo ibintu ngiye kuvuga ariko hari n'imiti unywa ku buryo uyinyweye utarwaye yakumerera nabi urabizi hari n'iyo unywa urwaye utayimara nabwo bikaba ibibazo ese biraza kugenda gute sibyo ari okay twa byose tubivuge nuko ibintu ngiye kuvuga ibintu ngiye kuganiraho nonaha uramutse urwaye indwara kubyumva byagufasha kandi byakugirira nyine wabona ingaruka nziza resulta nziza cyane ariko unabyumvisha ukabikora utari urwaye indwara cyangwa utari ufite icyo kibazo ntacyo byagutwara sibyo nibyo tugiye kuganira ndashaka kwiganira n'abagore n'abakobwa ku ibintu bitatu bishobora gutuma umugabo agukunda kugeza aho yanakugabira n'ibyo afite byose ajya bavuga ngo abagore nibo nzajya zoroshye ahubwo abagabo umugabo iyo wamumenye nta muntu mwiza ubaho nk'umugabo iyo wamumenye nta muntu mwiza ubaho nk'umugabo cyane ko umugore utapfa kumumenya umugore we ni ibindi bintu umugore turaza kumuvugaho tuzamuvuga hejuru umugabo ni umuntu bayavuga ngo umugabo ni mugari cyangwa umuntu ni mugari ariko abagabo burya ntabwo ari bagari cyane umugabo wabishatse ni ibi bintu bitatu ngiye kuvuga uramutse ubashije kubikurikiza umugabo wawe umufite gutya handi bazajya bakureba bavuga ati ariko uriya mugabo wamuhaye agasombe sibyo ibintu bitatu nubikurikiza cyangwa se nugira na kimwe byibura wubahamo ukagikora bizagufasha ndabizi ko bizagufasha wowe mukobwa witegura kubaka cyangwa se wowe wubatse cyangwa wenda wowe wubatse bikanga aka kantu nugakora kazagufasha ikintu cya mbere abagabo batatu abagabo batatu tubwira byabo abagabo batatu tubwire ntabwo tubona ikintu kimwe ariko bana yanjye tuguteze amatwi abagabo batatu bari bahagaze ku mugezi
barari reka tube seriyasi ko ibintu byanzanye ubu ngubu biri seriyasi urumva ibintu bitatu wakora umugabo akagukunda agata umutwe agasara. Icyambere, ikintu cya mbere wakorera umugabo akagukunda wari warakunaniye akongera akakugarukira, icyambere ni ukumwubaha. Kubaha abagabo, umugabo aho ava akagera, umuntu witwa umugabo n'umusore, umuntu witwa umugabo akunda ikintu bita icyubahiro. Umugore cyangwa se umukobwa, reka mvuze kuvuga ku mugore cyane ko niho bikunze kugaragara cyane abantu bamaze kubana, sibyo? Ubwo abatarashaka abagabo baraza kumviraho nabo bizabafasha mu gihe kizaza. Kubaha umugabo, umugabo nta rwara wavaho, nta kintu wahomba, nta ndwara warwara, ahubwo icyo byagufasha ni kuzanira amahoro mu buzima. N'umugabo wubaha n'uwawe si uw'abandi. Umugabo wubaha n'uwawe wamushatse, wemeye ko gushaka umukunze, wemeye kubana nawe umukunze. Hari n'ababashatse. Ndikibagirwa ko hariho kamera. Arikumva? Ndeke kugira ikintu mbivugaho. Wowe gusa upfa kuba ari umugabo mubana, waramushatse yaragushatse, ibyo ntabwo bindeba. Umugabo mubana nicyo kintu kikunaniye gikomeye mu kubaha umugabo. Hari icyo? Nta kirimo. Umugabo ni umukubita icyubahiro, my friend. Hahandi reka kubaha umugabo ntabwo ari ibintu bigoye. Buriya iyo ukunda umuntu, iyo ukunda umuntu, urareba ngo iyo ukunda umuntu, nako nyine mbibona, iyo ukunda umuntu niyo uri kumuha, reba nk'aya nkuru yawe twavuze ejo bundi, sibyo? Iyo ukunda umuntu no kumuha birakuryohera, kugira ikintu umuha, kugira ikintu umukorera, no kubaha umugabo. Rero iyo ukunda umugabo wawe ukamwubaha, nyine nawe ubwawe, uretse nawe ubwawe birakorohera, bikanakuryohera, nyine ukabikora wumva ubyenjoyingaho bikunze. Umugabo wawe simbwiye ngo ujya kubaha abagabo b'abandi. Umugabo wawe mubana mu nzu mwubahe, mukubita icyubahiro, ubundi ibindi uzabimubaze, sibyo? Nibyo. Kubaha nta kintu cyiza nkacyo ku mugabo. Hari abagabo yaba akora yaba adakora, afite akazi atagafite, afite amafaranga atayafite, umugabo ahora ari umugabo, yitwa umugabo. Na Bibiliya tubwira ngo umugabo ni umutwe w'urugo, sibyo? Ariko hari ikintu gisigaye cyarateye. Umugore yamara kubona akazi cyangwa se yamara kugira iki, ugasanga atangiye gusuzugura umugabo. Kuba n'ijambo ry'Imana riratubibwira, kuba umugabo wawe hari ubushobozi runaka adafite, ntabwo bamwambura icyubahiro afite kuri wowe, n'icyubahiro umugomba, sibyo? Buriya iyo umugabo utamwubashye, nicyo kintu cya mbere nyine gituma agira insecurity. Ariko nuko icyo mukunda icyubahiro be, ibaze ko banarenzaho bakavuga ngo abagabo bakorera icyubahiro. Abagabo bakorera icyubahiro. None ibaze wowe umugore we yishakiye, umugore mubana mu nzu, murarana mu buriri, ibintu byose muba mwarabaye nk'umwe, muba mwarabaye mwe burya, ngo uri kumwubaha birakunaniye. Ako kantu gato gusa, umugabo yagukubita, umugabo yakugira gute, umugabo yakugira icyo yakora cyose, ibanga ryo kugira ngo n'ayo makosa akora
aba nyine aveho ni uko wamwubaha sibyo icyo ni icya mbere ko nizere ko abagore beza abakobwa beza niba witegura no kurushinga sibyo menya ngo ikintu cya mbere nzakorera umugabo wanjye ni ukumwubaha nkamukunda nkamwubaha sibyo ukamwubaha ukanamwubahisha mu bandi icyo ni icya mbere kandi kizagufasha umuntu uzi ko icyo kintu hari ikintu cyamufashije azi kutwandikira muri comment atubwire n'ibyiza byabyo sibyo icya kabiri umugore wowe cyangwa se mukobwa aho uri hose guca bugufi ni urufunguzo dore ingufuri ibanza izana imfunguzo eshatu sibyo nk'uko ingufuri izana imfunguzo eshatu kandi izo mfunguzo eshatu zikaba zifungura ingufuri imwe niko n'ibyo bintu bitatu bizagufasha gufungura umugabo umwe sibyo kandi nzere ko mukumvisha neza akantu uvuze karakomeye ikintu cya kabiri ikintu bita guca bugufi rero hari ikintu kijya kibaho ubundi iyo banga abagore baremanga agasuzuguro ariko ikintu cyose baba ngo uremanywe nacyo ntabwo ari kugikora gutyo nawe iyo baba ngo wenda ngo abagabo ngo niko bateye ngo amakosa y'umugabo ngo nibwo buryo bwe baba barimo baragushuka kandi ubivuga ntabwo abikora ariko arimo aragushamo pride itari ngombwa uri kumva n'abagore rero ikintu bita guca bugufi no mu rugo n'igihe cyose nubwo yaba atari wakoze amakosa igihe habayeho kutumvikana nubwo yaba atari wakoze amakosa menya guca bugufi usaba imbabazi icyo kintu bizagufasha nawe bizaguha amahoro mu mutima ariko ibyo bijya bigorana sibyo mbe kuba uzi ko utakoze umva niba hari ikintu abagabo banga nabonye umugore uvugira hejuru wa mugore usakuza ibintu byose akahita avugira hejuru agasakuza ikintu kiri umugabo agukorera ahita agenda agakupa ikintu bita communication akakwima umwanya none na bya bibazo biza mu rugo bya bindi bari ngombwa ko muganiraho kuko akaba azi ko nimutajya kuganira uri busakuze ukavugira hejuru n'ibiki ntatuma uwo mwanya ubaho n'igihe cyose ntabwo ari ngombwa ko igihe cyose wenda kugira ngo uce bugufi ari uko ari wowe uri mu ikosa aho ni ingenzi aho ni ngombwa usabwa guca bugufi igihe cyose noneho umugore wari uzi ko ari mu makosa aho ho ni itegeko ndababujije abagore ikintu cya mbere uca bugufi niba uzi ko wakoze ikosa ikintu cya mbere ukorera umugabo ca bugufi umusaba imbabazi guca bugufi birashoboka ko umugabo wenda yaba ari no kuvugira hejuru cyangwa se yarakaye yageze gute mucire bugufi niba na ngombwa nubona yakajije uburakari cyangwa se nubona nyine bishobora kuza kuba bibi mwihore ntimubivugeho hanyuma utegereze igihe muzaba mumeze neza muri kuganira muri guseka nurangiza wenda umubwire cya kibazo ufite sibyo kuko nubwo ikosa riba ryabayeho mukaryihorera ntabwo riba ryarangiye nta nubwo riba ryakemutse sibyo haba habayeho gusa kubyihorera kubera ko wenda situation ko kanya itameze neza menya kujera situation wowe mugore niwe bireba uri kumva uce bugufi niba ari nawe wakoze amakosa umugabo niba ari nawe wakoze amakosa wijya kumubwira umeze nkaho wagira ngo urimo uratuka umukozi wawe cyangwa se urimo uratuka undi muntu mudafite ahantu muhuriye umugabo watandukanye nawe bose urimo uratekereza nubona situation ari mbi byihorere sibyo ukomeze gahunda zawe igihe uzabona mumeze neza murimo muraseka
umubwira ati ariko sheri ndabizi ibintu bijya bigora abantu benshi nanjye nari ndimo ariko namenyera ibanga niga kubikora nyine kugenda mbyiga gake gake uri kumva ko gusaba imbabazi utari mu makosa bigora abantu benshi tarashabe kandi umugabo we ntashobora no kubikora burya abagabo basaba imbabazi shana imbarwa sibyo umugabo uca bugufi kandi rero kenshi umugabo uca bugufi agasaba imbabazi aho umugabo ari umunyamafuti kenshi iryo jambo narabivuze abantu benda kunjya kuri Ivry na Vanilla ariko nka 90% abagabo bakunze gusaba imbabazi buri kanya ikintu cyose kibaye katasaba imbabazi ikintu cyose kibaye sheri imbabarire ikintu cyose kibaye kenshi abagabo bakunda kuba ari abanyamafuti uri kumva sero muri kamere y'abagabo nyine ntago harimo guca bugufi ngo wenda akugandukire nibyo nanjye kuvuga twege na Bibiliya bivuga ko yewe mugore gandukira umugabo wawe uri ko byumva nuko rero guca bugufi waba uri mu ikosa waba utaririmo ni ingenzi ukavuga igihe biri ngombwa agasaku k'abagore ndakazi twege no kuvugira hejuru ni uguhita twara akantu gato karaba ukamera nk'inuze nkaya arya n'iki kigize kuvuga inzogera n'igi si ikintu bari turi gutangira inzogera kivugiza bijyanye na kivugiza abagore wagira ngo ntabwo tuzi kuvugira hasi uri kumva rero nukomeza kumubera nk'akaradiyo mu matwi bizagera aho noneho na cya kibazo n'igihe mufitanye ikibazo ahita avuga ati ka karadiyo karaje kari gusegusa akaradiyo nakomeza kumubera nk'akaradiyo ego ko hari uturadiyo hari abantu batuze uturadiyo mu nzu ubizi ko isaha n'isaha ukahita kavugira hejuru si ubizi ngewe noneho hari n'abakobwa mbanzi bateye gutyo atari mbabona ku bagabo babo ibintu byose nyine avugira hejuru avugira hejuru avugira hejuru ibyo bintu njya mbona abagabo batabikunda n'abasore wowe wakunda umuntu umeze gutyo hari n'uwo twigeze guhura umeze gutyo turi kumwe njye nawe ahantu twari turi nawe turi kumwe sinjya warose aho hantu bahaguruka nkagenda uzi ko umuntu abangamira n'abandi bantu none bazi umuntu babana mu nzu aho yenda kuzasara noneho ahari amaterme yaje ngo ngiye ngo umugabo wanjye ngo nkunda ngo ukuntu nkunda umusazi ngo ngiye umugabo wanjye ngo nibyo nkundira ngo umugabo wanjye ngo nibyo nkundira and you are so proud ibyo urumva ari ibintu byiza byo gushimana ibyo ntabwo ari byiza byo gushima nta nubwo wagakwiye kuba proud ngo ugende ubisakuza ahantu hose kuganira ni byiza kuba umuntu kuko none ntabwo abantu bose bazi kuganira ukamenya kuganira n'abantu gutera story ni byiza ariko ibintu byo kuvugira hejuru cyane ugashaka kurusha umugabo ijwi yarakubeshye niba nakubwiye ko akunda kandi nkubwije ukuri niwicara ukabigenzura ukabireba neza uzasanga ibyo bintu hari ikintu cyinshi bijya byangiza mu rugo rwawe utazi niba koko uri umusazi ni byiza umusazi mu bindi bintu ariko nimugera mu gihe muri kuvugana ukeneye ko akumva edayeri tureke no kuvuga ngo wenda ni ukumucira bugufi igihe cyose ukeneye ko umuntu yumva ibintu uri kuvuga akabitega amatwi ntabwo bisaba gusakuza subizo mbe hari umuntu ugeze kuvuga story yiwe njye narayivuze umuntu wayivuze ngo yari oncle wiwe ngo akunda kuvugira hejuru cyane ngo noneho ni mu cyaro hari ukuntu mu cyaro baba bagabanyijwe amasambu agabanywa n'ibiti biba biteye uwo mugabo igiti bari baragiciye bacyegeza imbere ku isambu yiwe bakabona ni amabandi uwo mwana umuntu ari kuvuga iyo story ni umuntu uwo mugabo abereye data papa wiwe nyine se wabo ariko yavuga ngo nyine ngo ikibi cy'uwo mugabo ngo kuko ukuntu we muzi ko avugira hejuru
ngo nta n'umuntu wamuhaye umwanya ngo asobanure ibintu ari kuvuga ngo byumvikane. bavuze ati Kalisa ni umusazi mu mwihorere kandi ariko yari kurengana mu by'ukuri. ngo Kalisa ni umuntu wabivuze ko numva muzi ngo ni umusazi ngo mu mwihorere ngo turaza kuba tubiganiraho mu birangira nyine batwaye nicyo kibi cy'umuntu nyine umuntu utazi guca bugufi nyine umuntu uvugira hejuru umuntu uhora wumva nyine udomina mu ijwi cyane ntabwo abantu bakumva pe. Ibyo bintu biri mu bintu bituma n'umuntu ataguha umwanya ngo mwicarane. ngo umwana murizi ntakorwa urutozi sibyo ra banze bijyanye umugani. Iyo abantu bakumenyereye kuvugira hejuru usakuza igihe cyose uje kuvuga nubwo waba uje kuvuga ikintu gifite akamaro nta muntu ukumva pe. Nta muntu kuko batavuga ati bana karadiyo karaje karadiyo mu matwi. Noneho ibibazo umugabo wawe mubana mu nzu gutya mugomba kuganira ibibazo by'urugo rwanyu, mugomba kuganira ibyiza by'urugo rwanyu, mugomba kuganira ku iterambere ry'urugo rwanyu, abana banyu. Ibaza igihe atazaba guha umwanya kugira ngo mubashe kwicara mu buganire. Uzi icyo bita kunigana ijambo nicyo kintu azagukorera. Kandi wowe niba hari ikintu abagore nabo bakunda umuntu bumva pe. Akunda umuntu ari bwicara akavuga akamwumva ukamutega buriya nubwo wamutega amatwi ukajya wikiriza utari kubyumva umugore arishima. Noneho nibigeraho abantu umugabo wawe azajya abona uje niba yari yicaye nko muri salo agahita ajya mu cyumba. Niba umusanze mu cyumba amasaha yo gusinzira ataragera ukabona ahise yigira muri salo atangiye kugenda gukwepa nyine adashaka kumwicara ngo muganire. Uzamenye ko ahantu harimo ikibazo gikomeye cyane. Bizagera naho azajya guhunga yigendere yavuga ati bisa kugurira mugore sinarovamo. Kandi kubaka neza wibuke niwe bifitiye akamaro. Hari ukuntu abagore cyane muri sosiyete ukirara. Ubwo icyo ni icya kabiri guca bugufi. Numva nakivugaho ibintu byinshi numva mfiteho n'amayide menshi cyane ariko kujya mu kiganiro tutaza kurambirana reka mbe ncumbikiye ahangaha ku cyo guca bugufi. Icya gatatu umugore mwiza ni kwihangana. Kwanza kwihangana nubwo ari ibintu usabwa byagakwiye kuba nk'umuco. Kwihangana bikugeza ku bintu byinshi kandi byiza. Hari kera impamvu ababyeyi bacu kenshi bubakaga nyine zigakomera. Buriya ubu nibwo nyicara ngatekereza ariko ababyeyi bacu ibintu byose babicagamo ukumva nk'ibintu bavuga kandi noneho barahuye atari n'abantu wenda sometimes banakundanye. Hari abantu bahujwe uko abandi nyine bagutangaga sinzi ukuntu ngo babigenza ngo urabyibuka. Urumva aho ugasanga umumama yarihanganye umva umugabo amuca inyuma umugabo amukorera buri kimwe cyose kibuze kibaho ariko kubera kwihangana ugasanga asazanye n'umugabo aho ugasanga n'urukundo rutangiye kuryoha bashaje bakuze. Ntabwo ujya ubibona ukuntu abantu bakuze hari abantu bakuze ukabona barakundana cyane. Ntabwo biriya bintu wabigeraho utarihanganye. Niba umugabo aribyo navuze cyagiye njya gutangira navuze nti ibi bintu niba wowe bitarakubaho ni amahirwe ariko ubona kubyumva ntacyo biri bugutware. Ariko niba uteganya kubaka bishobora kuzakubaho cyangwa se ukaba warabiciyemo cyangwa ukaba uri kubicamo aka kanya sibyo biragufasha. Nta kintu rwose biri bukwangirize ahubwo icyiza nuko biri bugire ikintu cyiza nyine bigufasha mu buzima. Uri kumva kwihangana kenshi n'undi umuntu yihangana kubera ko hari ibyo arimo aracamo bimugoye. Ntabwo wakwihanganira ikintu kibi hatari ikintu nyine cyo kwihanganira gihari. Uri kumva yiga kwihangana menya ko ibyo ababyeyi bacu babashije gukora natwe turi bazima dufite ubwenge turatekereza kandi tugomba no gukomera ku muco wacu wa Kinyarwanda sibyo.
twige kwihangana, kwihanganira ibintu bimwe ko uwo muntu muba mwarahuye rega mwembi mukuze, sibyo? Muba mwarahuye mwembi mukuze, muba mwarahuye mutarareranywa ahantu hamwe, uri kumva? Rero biragusaba kwiga kwihangana kugira ngo ubashe kugira bimwe ukemura. Kuko iyo utabashije kwihangana igihe cyose wa muntu uhora umubona mu makosa, sibyo? Kandi umuntu yuzuye amakosa nk'igihumbi, ariko iga kubona ikintu cyiza mu muntu kuruta ikibi umubonamo. Ibyo rero ntiwabishobora utabashije kwihangana. Ndabizi ushobora kuba ufite umugabo udashobotse pe, ukora amakosa, uguca inyuma, ugira gute, ukora ibyo byose, ariko iyo ubashije kwihangana n'Imana nayo iba mu ruhande rwawe. Ushobora kubana n'umuntu adashobotse pe, nk'ubu hari abantu nzi rwose babana, niba hari umugabo akaba afite umugabo mubi, umugabo ikintu cyose kibaho ku isi ataragikora kibi, akaba ikintu cyose kibaho ku isi kibi akaba yaragikoze, bakagira abagore beza kubi beza. We yuko undi wabaga hano hirya kera nawe wibuka umugabo wakunda gukubita umugore we asinze. yari afite umugore mwiza. Buri gihe akaza agahita asohora ibintu akabijugunya hanze mu muhanda, si umwibuka waha ngaha gutya mugufi ukuntu. Noneho bariya abantu ikintu gitangaje, bariya abantu ndabazi, twize ku kigo kimwe primaire, bombi ari babiri. Ngahibaze. Ariko n'ubundi ugasanga umugabo ntabwo yarashobotse, kandi ugasanga umugore, noneho ikintu gitangaje be, uzi ko uriya mugore wabo bari bakize cyane, babaga hari hakurya, abandi bavuga izina, hari muri ya makaritsiye twavuze kare. Uriya mugore wabo bari abakire nyine, umusore ari agasore kiri hepfo kadafite ikintu na kimwe k'amabwabwa k'inywera inzoga kagasinda gusa, uri kumva? Imana ambabarire kuba mwisakagabo, uri kumva? Nyine babana gutyo, umukobwa baramubuza, baramubwira ati si uriya mugabo koko uranaza kugeza ku iki bla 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 ibintu nk'ibyo. Umukobwa arasitikinga avuga ati uyu nguyu tuzanapfana, aremera barabana nta bukwe bakoze, ariko yamubereye ikigeragezo mu buzima, yamubereye ikigeragezo, ariko kubera kwihangana yagize, n'ubu ngubu aracyari mu rugo rwe, sibyo? Kandi hari igihe usanga nk'ibyo bintu ndabifashe nk'imyaka 5, 10 ubayeho muri ubwo buzima butari bwiza nyine, uri kumva? Ukabamo ugasanga nka nyuma y'imyaka 5, 7 umuntu nawe atangiye kugenda noneho yisobanukirwa cyangwa se mwigisha, ariko itagize kwihangana ibyo bihe byiza ntabwo mubinyuranamo, nyine ubaho warabanye n'uwo muntu mu buzima bubi gusa, uri kumva? Ihangane igihe cyose ubona bishoboka, ariko igihe ubona umuntu wenda ashobora kwicira mu nzu cyangwa se ashobora kugira iki, nabwo uko si ukubura kwihangana, sibyo be? Uko ntabwo ari ukubura kwihangana, ahubwo ni ukureba ni ugukora ikintu cyiza mu gihe nyacyo, sibyo? Ko ntabwo gutandukana n'umuntu, guseparatinga n'umuntu, ntabwo hari igihe ataba ari ukwihangana guke, ahubwo habayemo kubona aricyo kintu gikwiriye muri ako kanya, bagahita kugira mpaburire ubuzima, at least namuha amahoro ye akagenda akitekerezaho, nanjye nkagenda ngafata amahoro yanjye nkitekerezaho, sibyo? Kwihangana ni urufunguzo rw'ibintu byose, kuko mu ingo zose ntabwo ariko zose zigira ibibazo, ariko kutumvikana ko abantu babana byo ni nk'ihame, bibaho pe. Ushobora kuba wateretse iyi ntebe aha wayishaka, ibyo ugasanga murabipfuye. Ntabwo abantu bajya bapfa ibintu bikomeye cyane burya, ahubwo abantu nibo bikururiza bikazageraho byabaye ikintu batabasha gukemura. Ariko iyo wihanganye ugaca bugufi ukubaha umugabo, arizo za mfunguzo 3. Urihangana ibyo ubona
umuciriye bugufi nyuma y'ibyo yakoze byose uranamwubashye. Sharika mubwiza ukuri, uwo mugabo aramutse ibyo bintu bikoze bikanga ubu ujya ukuraho, sibyo? Aho ujya ukuraho rwose ucaho wirukanka uvedeke. Ariko umuntu ufite ubwenge buzima utekereza, igihe ntabwo ushobora kubikora ngo amare umwaka umwe, imyaka 2, imyaka 3, imyaka 4, imyaka 5 atarahinduka ngo ubone ko ari umugabo uhoze wifuza mu nzozi zawe. Ibyo bintu bikora uko ari 3, umugabo uzamutwara uko ushatse kose. Uzajya umenya buri ntambwe yose ateye, umenye icyo atekereza, umenye ibyo yirirwamo n'ibyo akora byose. Ariko iyo ntabashije kubikora uko ari 3, umugabo akubana mu garo gacamenyikirwa. Nuko n'iki kiganiro nifitanye n'abakobwa n'abamama, ndabizi ko n'abamama wenda bakuze kundutaho, ntabwo gukura mu myaka hari ibintu utazi cyangwa se udashoboye, ariko ndabizi neza ko ibyo bintu bikurikiza bizagufasha. Imana ikomeze kuduhana umugisha. Ndabakunda. Niba utarakora subscribe, please do subscribe, comment, like and share. Dukomeza kubana buri munsi.